Rero reka nkubwire, abagabo baraturenganya pe, bagakabya. Ubu wowe umugabo yahora agushyira ku nkeke, akubwira yuko urimo kagatare, ngo nta mazi ugira kandi abikunda, ngo kandi bizatuma mutandukana. Nubwo umurimo kagatare, ntujye hanze kuko gutestinga ngo urebe kuko niba ibyo akubwiye ari byo. Nuko rero naje kurangira, byaje kurangira nsabye uriya mukozi wanjye wo mu rugo, Kadogo wacu dutekera, musaba yuko yandongora nkatestinga koko niba ndi mu kagatare. Wenda ntumbaze ngo kuki ari we nahisemo, ngo ni we nabona gushobora kuba bizi, hoya. Nago kumuhitamo ni uko ari we wari uri hafi, kandi nari mbabaye mpangayitse pe, ku buryo nari bubona umwanya wo kujya gushakisha ngo umugabo uri smart, ngo umugabo mwiza ufite amafaranga. Hoya, nahisemo gutestingira kuriya mukozi wanjye, ndavuga nti ndagira ngo koko ndebe kino kintu niba ari cyo. Urumva? Ariko reka nkubwire, I swear to God, umunsi wa mbere mbikorana n'uriya mukozi wanjye, umva, matera yaruzuye tujya mu ntebe, wenda ndakabije da, ibyo nabyo byabaye nko ku munsi wa kabiri. Ariko umunsi wa mbere uko biri, njye nabonye amazi, kandi amazi yaje ntagara amazi nikaniriye, njye narabyiboneye. Rero umunsi wa kabiri ibyabaye byo nagashya nyine, dore ukuntu ubundi ibi byose bijya kubaho byatangiye. Njyewe njya kubana n'uriya mugabo wanjye, nari nsanzwe mfite umwana, ibyo ngibyo urabizi. Umwana nari naramubyaranye n'undi musore, umwana namubyaye mfite imyaka 16 nkiri mutoya, bino byacu byo gukubagana ugahita usama. Uwo musore twabyaranye niwe musore wansugiye, urumva? Uwo musore tumaze kubyarana twarakomeje turakundana nyine, tukajya tunaryamana. Twajya turyamana rimwe na rimwe nkazana amazi gutya nkabibona, ariko ntabwo byabaga ari buri gihe, ni rimwe na rimwe. Mbo, nyuma uwo musore twaje gushwana, dupfuye ibintu nyine yajyaga nshe, nyuma tuza gutandukana. Hashize igihe dutandukanye nibwo naje gukundana n'uyu mugabo twabanye. Uyu mugabo twabanye yaranterese, urumva, antereta ndi single mfite igikomere cya wa musore wa mbere. Mbona ni umusore mwiza, mbona ni bogari, mbona afite imodoka, afite amafaranga, ikindi kandi mbona we ashaka kubaka kandi bidatinze. Ntabwo nari kubona umusore nk'uwo nguwo ngo mwirengeshwe, urumva? Ariko gakaba ari umuyehova wo mu idini, wo mu idini pe. Nuko umusore turakundana, urumva? Turakundana, tujya mu rukundo rwose, ibintu birashyuha. Gusa rimwe na rimwe nkajya musaba yuko nyine, rimwe na rimwe nkajya numva nshaka ko twaryamana nyine, nkumva twabikora. Urumva, nawe maze igihe kinini naratandukanye na wa wundi wa mbere, kandi nk'umuntu wabikoze nyine ukumva ukuntu bimera, abo bikumbuye. Rero nabonye umusore dukundana bya nyabyo, ntangira kujya numva nshaka ko tubikora, ariko narabimusaba akabyanga ngo ni nihangane, tuzabikora twabanye. Umva, hashize, nabimusabye inshuro eshatu mu bihe kandi bigiye bitandukanye, arabyanga pe, aransendera. Ndabibona koko ko bitakunda kuri we nyine ngo ni icyaha, ariko narihanganye, ntago nigize mvuga ngo bwa byanze ngo nzashaka undi ubinkemurira. Narihanganye kuko nari naramaze gufata umwanzuro. Umusore turakundana, bidatinze anjyana iwabo barankunda, nanjye mujyana iwacu baramukunda cyane, nuko ari n'umukire, umva, baramukunda cyane kurushaho. Noneho bidatinze umusore dutegura ubukwe. Ubukwe si burangiye, natangiye guhura n'icyo kigeragezo kuri uwo munsi nyirizina ku ijoro ry'ubukwe. Ku ijoro ry'ubukwe byagenze bite? Ubukwe bwararangiye, abantu barataha, tujya mu rugo rwanjye, nawe iwana mvuga nti noneho mbaye umugore w'umugabo. Umugabo, ibyo birangiye, twese turi mu cyumba,
twaratangiye turasomana arambwira ati noneho sheri bya bintu wajya gunsaba ko ngukorera noneho ninge nawe ngiye kujya mbigukorera buri uko bishaka uri umugore wanjye imbere y'Imana n'imbere y'amategeko mbo mu byukuri nari mbyishimiye sinarenzi ngo igitsina cye kingana gute sinarenzi ngo ese aze kurongora ntabyazi ibyo ntabyo nari nitaye ni nawe musore wa kabiri twari tugiye kuryamana mbo umuntu sore ubwo yabaye umugabo wanjye umugabo tugeze mu cyumba tugeze ku gitanda umugabo turategurana reka sinakubwira umugabo bidatinze ndashyukwa rwose ndashikora nawe nuko umugabo nibwo yanje hejuru aratangira arandongora pe numva nta kibazo ariko ubwo mukundongora akajya ndongora ubona ko ashaka amazi akajya abikora ubona ko ashaka amazi njye nayo ndimo ndiyenjoye ngira ibyo sinari mbyitayeho noneho hashize iminota nka 15 tubitangiye nibwo yambwiye ati sheri ko mbona utazana amazi ngo ushaka ngo nkunda umugore ugira amazi ngo kera ntarakizwa ngo nabikozeho ngo numva ntifite umukopini wagiraga amazi cyane uti byaranryoheye cyane yahise andarura kuva icyo gihe nahise mbona ko umudamu ugira amazi aba ari byiza none ko ndimo ndajya nkunyaza nk'uko nawe nabimukoreraga nkabona uwo mazi ntaza bimeze bite kandi nzi yuko ahubwo umugore wabyaye we aza ari menshi cyane kurushaho so kukubeshya nabuze icyo musubiza ndamubwira nti buriya nyine biraza kuza cyangwa se nuko tunaniwe wenda bizaza undi munsi numvaga njye atari ibintu byadanje umugabo arambwira ati hoya ndabishaka kandi ndashaka yuko biza ubungubu utuwe tuza ubyishyiremo wirekure umva umugabo yarayinkubise ahubwo ibintu biragenda biranga umugabo twarabikoze twikorera ibindi ariko urabibona yuko atishimye umugabo birarangira ubose umunsi wa mbere mu gitondo turongera dutera akabariro urumva turi abageni turahararanye mu by'ukuri nararyoherwaga ariko yatangira kuvuga ngo arashaka amazi nkumva nanjye arancarenjinze muri njye nkatangira kwibaza ntese ubundi kataza ni ukubera iki icyo gihe nabwo ntibyakunze umugabo turabana umugabo gusa akajya ahora abimbwira hashize amezi atandatu tubana gusa tubanye gutyo umugabo yarambwiye ati sheri ikigaragara uri mu kagatari kandi rwose ibi bintu bizatuma dutandukana nashatse umudamu ngira ngo nishime ariko ibyishimo nshaka ntago mbikubonaho uti ngiye bambwiye ko umudamu wabyaye agira amazi bivuze ngo ubwo wowe rero ngerageza ntibize habe na gato uri mu kagatari pe kandi rwose ibi bintu bishobora kuzatuma dutandukana ndabiguteguje bishobora kuzatuma dutandukana noneho uguze icyo gihe ikintu cyakurikiyeho twari dusigaye dukora ibintu buri gihe meze nk'umuntu uhangayitse mvuga nti mana wamfashije nkazana amazi none bitewe no kwa guhangayika n'iyo puresha yabaga indi mu mutwe bigatuma ahubwo na bwa bushake nabwo ubwabwo butangira kujya bubura kuko urabizi kujya umuntu aryoherwe bisaba yinjoyinga ibyarimo yishimiye uwo bari kubikorana ariko urumva nabaga ngiye mfite puresha mvuga nti mana wese ngiye kwisengera nzize ko ndi mu kagatare ibyo rero bigatuma ahubwo ndushaho kuma nabwo abo bubere nabwo butangira kujya bubura mu by'ukuri byaranguye mbaho nk'umuntu utisanzuye umugabo yazajya nsaba ko dukora ibintu nkumva ngize ubwoba nkumva ndikanze nkavuga ntese noneho biragenda bite umugabo yakomeje kujya abimbwira ngo tuzatandukana nkamubwira ntese buriya ntiwasanga ari wowe wenda utabikora neza ngo aze ko nanjye mbere ntarakumenya uwo twabyaranye yajyaga binkorera bikaba umugabo ati hoya ndabizi uko babikora ni uku nguku nta bundi buryo uti gusa habaye hari ubundi buryo we wumvamo twabikora wambwira umva byarancarenjinze kabisa ngira nanjye numva nitakarije icyizere hahandi najyaga nyine ndeba umugabo nkavuga nti ubudisi yarandeba akabona nta mugore undimo byaranguye
ndeba ukuntu ngiye kwisenyera nkasubira iwacu nta n'umwaka nibura ndamara mu rugo, nibwo navuze nti ibi bintu ngomba kubyigaho nkareba koko. Ntago nigeze nsaba wawe ndi twatandukanye kuko ibyari byararangiye. Naniriwe mu rugo icyo gihe umugabo wanjye yari agiye gukorera mu ntara, nasigaranye n'umukozi wanjye. Umukozi wanjye harya ntago umuzi, ni umusore mwiza pe, nubwo ari umwana w'umucyara ariko ewana ni umusore mwiza. Iyo yambaye neza yakarabye kabisa uramureba ukabona ni umusore mwiza, ntago ari umuntu usebetse. Naramuhamagaye ndabanza ndamuganiriza bisanzwe, ndamubwira nti mfite ikibazo nshaka yuko umfashamo, gusa ndakwishyura. Umukozi ati umva mabuja, niba harimo kashi rero kireka icyo udashaka. Mu by'ukuri nk'umuntu wari ubabaye namubwije ukuri ntaciye ku ruhande, ndamubwira nti kadogo umugabo wanjye anshinja ko ndi mu kagatare, none kuva nabana nawe sindamuca inyuma, ndagira ngo wowe unyemerere tubikorane koko ndebe niba ndi mu kagatare, ndakwishyura ngahe. Ndabyibuka uwo munsi kadogo yabanje no kubyanga ari kumbwira ngo ndimo nagira ngo murebe mu mutwe. Ndamukonfirma ndamubwira nti ngewe ndi seriye kandi ndababaye. Umusore arambwiye ati mabuja, ntabwo ibyo bintu mbifitemo experience, ariko kuva nabaho narongoye abadamu babiri. Abadamu babiri, umwe umugabo we nta wari uhari, undi yari yaratandukanye n'umugabo. Bambwiye yuko mbizi pe, rero njyewe amafaranga urama yari yo yose ntaribi, nanjye ndabyemeye. Icyo gihe nahise mubwira nti reka noneho tujye mu cyumba, ariko tujye mu cyumba cy'abashyitsi. Twagiye mu cyumba cy'abashyitsi, uwo mwanya direct turafunga, dufunga ahantu hose. Urumva nk'abantu bagiye mu makosa, turafunga turavuga uti ntiwamenya. Umugabo nubwo yagiye mu ntara ashobora kugira impamvu itunguranye ituma agaruka, kandi ugiwe ntateguza ugasanga tuguyeho. Mbo ibyo twarabitunganyije, ubundi tujya mu cyumba cy'abashyitsi. Tugeze mu cyumba cy'abashyitsi, umukozi wanjye yarambwiye ati mabuja, mbabarira wisanzure cyane bishoboka, ubikore wumva yuko ukeneye kwishima, ntubikore ushaka amazi. Nuko yabanje kumbwira, arambwira ati bikore ushaka kwishima, ntubikore kuko ushaka amazi. Wowe gusa ita ku byishimo by'umubiri wawe, ibyishimo byo mu mutwe wawe, ninjya nkurongora ujye ufiringa uburyo mbigukorera, ujye uyumva neza uko yinje, ntugire ikindi kintu na kimwe utekereza. Nuko yambwiye. Mbo uko abimbwiye niko nabikoze. Umusore yakuyemo imyenda kayifite nziza arayifite nziza cyane. Umusore yakuyemo imyenda nanjye nkuramo. Umusore araza arabanza nkubita ikintu bita karesi, arantegura koko. Arangije arambwira uti igihe nawe uzajya uri kumwe n'umugabo wawe ujye umubwira gutegura umwanya munini cyane. Yaranteguye, umusore anyonka amabere, umusore akajya afata imoko z'amabere akazonka neza neza, umubiri wose ugashesha urumeza, akajya ntera finga. Umva umusore yaragiye arantegura, ngeze aho guhumeka birananira. Ndamubwira nti kadogo, ndakumwita kadogo pe, ndamubwira nti mbabara tubikore ndumva nenda gupfa. Arambwira ati hoya ndayiguha ari uko nsabye imbabazi. Yaranteguye noneho ndagenda ndashyukwa nzana ururenda. Icyo gihe maze gushyukwa nzi ngo tugiye kubikora, nibwo yagiye yantegura ahubwo, kuko umusore yaramanutse ajya mu maguru, arangije ndongoza ururimi, aransisa kuko akajya afata ururimi akankomba bena no gutya ku myeyo akankomba, najya kumva nkumva arimo ararukoza hagati mu mwenge. Yankoreye ibintu n'umugabo wanjye atarankorera. Umusore yaragiye arabanza arankarisa nta handi yankoragaho, nkumva umubiri wose wabaye amashanyarazi. Mbo ibyo birangiye umusore yarandongoye, dukoreraho pe. Yarandongoye umusore ayishyiramo, uko ayishyiramo niko ansoma ambwira amagambo meza. Umusore yarandongoye ndaryoherwa, arabanza arancumita arayima ibintu byo gushaka amazi ibyo bijya kure, arabanza arandongora. Umva arambinisha, tubikora duhagaze, twarabikoze hahandi ubona ko mu bintu byabatangiye kuvamo amavuta y'umweru. Umusore
turyamye nagiye kubona mbona atangiye kujya ndongora ashyiramo umutwe gusa noneho akajya nkora na hano kuri rugongo. Yarandongoye hashize umwanya yikuramo akajya yikuba kuri rugongo akongera akayishyiramo akarongora akanya gatoya akayikuramo akayikubita hari hagati y'imyeyo gutya akajya yinyuzamo ariko adakubita cyane. Yarabikoze ndagagara numva ngiye kurangiza ahubwo aho kugira ngo nzane amazi numva ngiye kurangiza. Hashize umwanya umusore yarabikomeje gutya. Nagiye kubona mbona akajojoba ka mbere karatarutse mbona ntangiye kwinyarira. Ariko ubwo mbonye ntangiye kwinyarira kuko ntari nzi neza niba ari amazi narifunze ndifunga. Umusore arambwira ati nabibonye mahuja wowe enjoying ibintu wigira ikindi kintu utekereza kunyara nushake winyarire ibindi bireke. Umusore yarakomeje akajya ndongora ari nako ari kujya yikoza kuri rugongo akayita yikuramo agahita yinyuza agikubita hano hagati y'imyeyo. Nyine reba uburyo igitsina giteye uve kuri rugongo umanuke munsi ya rugongo hari imyeyo ibiri itandukanye agakomeza hajya mu bintu. Yarandongoraga bisanzwe yamara kundongora agahita yikuramo agatangira kujya yikoza no gutya hagati y'imyeyo kandi uko yihakoze ariko azamura koza kuri rugongo akamanura. Yarabikoze nashidutse n'inyariye. Sinarinzi ngo n'amazi gusa ngo icyo numvishe nari nyariye nshaka no kwifunga biranga. Ngitangira kwinyarira umusore yifasha atya hano ku mutwe yarayinkubise ndinyarira pe. Gusa ntibyari byinshi ariko byarabaye mpita ndangiza bintunguye nahise ndangiza nyine urumva uburyohe bwambanye bwinshi binanira kubikontrola mpita ndangiza. Umusore umwanya nawe ahita arongora arangiriza hanze. Arangije arambwira ati mabuja wabibonye ko bihari ahubwo wifungaga uba wapanitse wujya uba wisanzura ntugire ikindi kintu utekerezaho cyane. Mbo ndamubwira nti nari bituzongera tugerageze irindi rimwe gusa arambwira ngo ninzajya mba ndi kumwe n'umugabo njye ngerageza nisanzure. Uwo munsi haciyemo iminsi ibiri umugabo aza kunsaba ko dutera akabariro ariko ubwo umugabo we nuko aba ashaka amazi anabikubwira nyine byatumaga mitampanika bwa buryo heno nari ntangiye kumva bugahita bugenda nkatangira kwikanira ngo iki ku mugabo byaranze. Hashize icyumweru narongeye mpura na wa mukozi ariko nkamwishyura twarongeye turahura. Uwo munsi ari ibintu byabaye byo nagashya. Umukozi yaragiye arantegura yanteguye isaha n'igice ibintu byabaye ntibibaho. Yaragiye arantegura ndashyukwa ahandushyukwa ukumva urenda no kurangiza kandi batari kukurongora. Yaranteguye aransisa antera finga arankora kuri isaha n'igice igeramo rwose. Ni umuntu ukunda Karese cyane wita kuri Karese. Yarayifashe arandongora ayishyiramo rimwe kabiri gatatu ayikuramo akiyikoza bende gutya hagati y'imyeyo nari nyariye. Ngitangira kwinyarira arakubita icyo gihe neza naranyanyoberwa bimbayeho twaranyaye uburiri buruzura nyuma tujya mu ntebe. Umusore yarandunga yarangije arambwira ati mabuja ni wowe mudamu mbonye kuva nabaho ufite amazi menshi ahubwo umugabo wawe yamaze kukwangiza mu bwonko akubwira yuko utaryoshye akubwira yuko udahagije aho kugira ngo yite ku bituma uryoha. Utari ko wowe gerageza ukomeze wiyiteho niba uba muri kumwe umuyobore ajya gukorera ibyo ushaka. Ariko mbo nabyumva pe uwo mukozi yangiraga inama ibyo birarangira. Aho nongereye guhura n'umugabo nkajya amubwira nti gira gutya ndumva gutya aribwo ndi kubikunda. Umugabo ati hoya ntagari uko banyaza. Umugabo ati uko banyaza ndarize ni uko byaranze. Ndakubwiza ukuri ko uburyo umukozi abikoramo n'uburyo umugabo wanjye abikoramo ni ibintu bibiri bitandukanye. Ariko urumva umukozi byarabaye ariko umugabo ntibyigeze biba. Urumva umugabo sinarinzi yuko mu cyumba cyacu hatezemo za kamera. Umugabo rimwe yavuye mu kazi yarakaye azazanye n'abavukanye birwe bibaye. Umugabo ati ugiye kumvira mu nzu nzanye n'umwavuka wanjye mfite ibimenyetso by'uko nce inyuma ugasambana n'umukozi. Icyo gihe abavuka bari bahari bari babiri. Naravuze nti nisanzure mvuge nta kibazo. Barambwira ati nta kibazo tubwire. Nabasobanuriye buri kintu cyose.
uko kimeze, mbabwira uko naryamanye n'uriya mukozi, mbabwira uko byagenze, ndetse mbabwira n'ibibera hagati yanjye n'umugabo wanjye mu cyumba. Barabyumva, barangije baravuga ati rero ahangaha ndumva ntacyo twabikoraho, niba umugabo utamunyura ukaba waragiye gutestinga ukabona niwe utabikora neza kandi nawe akavuga ko ari wowe ubishye, ubwo nyine ikibazo cyo mu buriri cyo ni ibyanyu, mwebwe ubwanyu niba byabananiye kubikemura ngo turabagatanya nta kibazo. Umugabo nuko twatandukanye, ibindi byose ari kuza yitwaza ngo namuciye inyuma. Ubu se nyuma y'icyo gihe ko ntigeze nongera gusambana n'umukozi, umukozi uwe yasigaye muri urwo rugo gusa kuko umugabo wanjye kwitwara avanze umutungo, ibintu twabikoze neza dutandukana neza, ntihagira n'umwe ubangamira undi. Ariko ibyo kugenda avuga ngo ninjye wamuciye inyuma n'ikimenyimenyi kuva icyo gihe, urabizi ntacyo naguhisha. Sinigeze nongera kujya kuryamana n'umukozi kuko simukeneye, icyo nari nkeneye kwari ukumenya ese koko ntago bikunda. Kamubwire ukuntu nari narihebye iyo ndyamana n'uriya mukozi ntibikunde, nari guhita amenya kuko ko ndi mu kagatare. Ariko ntago ndi mu kagatare, n'uriya mukozi yarambwiye ati nta mu kagatare ubaho, rero umugabo ntakakubeshye. Ubwo rero nuko byarangiye, umugabo turatandukana, ubundi kwibana, ariko n'ubundi ntago nabyicuza. Nise ubundi ubu nabana n'umugabo ntanyura ntaryohera, ubundi amaherezo akazaba yayi, n'ubundi ko tuba tuzatandukana. Ngaye bazi rero tukazatandukana maze kumbyaza abana batatu, maze gusaza, kuba dutandukanye ubu nta kibazo, ntago munyura. Ariko njyewe naramukundaga, ariko ikindi nabonye ari we ufite ikibazo. Nuko byarangiye, none se amakosa ni ayanjye? Nawe mbwiza ukuri, wowe ari we wari gukora iki?